Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Yala biki? Yala daji. Meze bite se sha? Ni neza wakiye. Ndakubona. Mbese ubu ngubu ugiye ma? Kumva ndi kwirira ibintu by'imitaraga. Reka genda. Wallahi. Ahubwo nanjye reka tujyane ma. Rero ahubwo mpagaze na bag, ahubwo nta n'ikintu kiba kibereye. Nta kintu uhagazemo. Cyahise mani ahubwo ko ari ukugira ngo njijicewe na nyanya n'impolisi. Yabaye. Mite nzigenda ahubwo. Sha, twikomereze, nari nzi yuko ngiye kubiryana ariko twikomereze. Ahubwo twerekere ma. Ayayayaya, ariko ibintu by'umutekano bisigaye twarabikajije. Kubonana n'umuturage ukiva mu rugo, abaturage bamaze kumva ingamba za leta. Aho. Ubu ngubu turagenda twekatesa katesa tugere nk'epfo iriya twigarukire. Ibintu nayo narabikumbuye ma. Epfo. Kabisa. Biti, dore umupolisi ma. Aratwica. Bigira ikibazo bana. Uriya ni jemuve wa kintu. Uriya ni jemuve twariganye ntabwo yaturaburiza. Nubwo ari polisi ariko ntiyaturaburiza, twikomereze bana. Nta nubwo twamubura n'inzoga tumutera. Gihe tugende, wowe wigira ikibazo tugenda amuvugisha. Yewe nugira ikibazo mani. Ah, yora jemuve. Afana njyewe nicaye rwose, njyewe ndahita nkubwiza n'ukuri nta hantu twari tugiye. Niko sha, iyo bavuze guma mu rugo mwumva guma mu muhanda. Dore uko bisanganya na zimbwa, kandi wasanga nta hantu mugiye. Nimumbwira aho mwari mugiye nkumva harumvikana, ndabareka mugende. Ninsanga nta hantu mwari mugiye, ndahamagara panda gare bajyane kuri polisi. Rwose afande, ntabwo turi ibirara kabisa. Twebwe rwose bari badutumye guhaha. Dore ngibi ni ibintu tuvuye guhaha ngibi hano rwose afande. Rwose nta nubwo twarakubeshya, niba ugira ngo turakubeshya kera rero. Neza mbese.